Bakunzi baradigora mutima rero muri uyu mwanya turi kumwe na groupe ni groupe itamira imana groupe itaramira imana cyane bita Karomeli ministri kaba batangira batwibwira abayobozi turi kumwe bayo murakoze nitwa Iradukunda William sengera mu itorero ryitwe Den Tempo nyihagarire Karomeli ministri kandi duhana umugisha na baratwibwira anje nitwa Mugisha Doris ngaba nshinzwe media muri Karomeli a president iyi groupe mwatangiye giye ki utubwira amateka y'i groupe murakoze cyane twatangiye mwaka wa 2017 kwezi kwa 11 ku itariki 6 Imana ihamagara abasore muri abo basore Imana yahamagaye nari ndimo tugabiza umurimo yatubwira uti mwegeranye abasore n'abakobwa mu matorero atandukanye bitavuze ngo bave mu matorero yabo ahubwo ari kugira ngo twihuze dukore umurimo w'Imana wo kuririmba abantu babe bakakira agakiza binyuze muri izo ndirimbo zacu ndumva ari umwaka wa 3 tumaze dutangiye wowe waje mu gutubura korari anje najemo uyu mwaka ushize arandi ari imana impamagaye mu murimo yamamagariye kuba na giriye promotion cyangwa nagira indi ntambwe neza Karomeli binyuze muri promotion cyangwa kuyagura mu ndi buryo binyuze muri media so nkaba ari cyo nahamagariwe nko mu media muri Karomeli ministry ariko se umuntu ushobora media muri korari akora miki no kuvuga no kumenya ibikorwa bya Karomeli indirimbo za sotse YouTube ukamenya uburyo yijera ukamenya social media Karomeli yanyuraho ku buryo umurimo w'Imana benshi bawumenya bite kuko muri kino gihe ni social media iri gukora cyane kugira ngo ibintu bigere kure so nicyo niyo nimwe muri turufu twakoresha kugira ngo ibintu byacu bijye byabasha kwambuka imipaka Perezida guza no maturage atandukanye byaraborohe nago byari byoroshye kuko twafashe igihe cyo gusenga tugenda tuhera ku nshuti zacu nshuti ziratwemerera zirabyumva wende dusenga imana imana nago dukeneye ko hagaragara umuntu wo muri EPR Assemblée de Dieu peuple de Dieu gusa dukeneye n'aba restoration n'andi matura atandukanye no muri ADPR kugira ngo turusheho kwagura ubwami bwawe ariko urebye aho tumaze kugira ubungu abantu barabonetse turi mu mubare usaga 40 urumva ko hari ikimana imaze gukora kandi duturuka mu matorero atandukanye mwakirwa mute matorero cyane k'amatorero abafite imyizerere itandukanye no kuvuga ngo umuhamagaro wacu wo kuririmba ukoranya imana no guhimbaza mu byukuri ntago abapasteri bapfa kubyumva ariko nubwo dukora gutya nka ministeri ntago tubangamira amatorero yacu bango amatorero yacu yo hari igikorwa ku cyumweru turakureka ukajya mu gikorwa cyo ku rusengero ariko twahamagarwa mwivuga butumwa tubabwira tubimenyeshe ukabimenyesha ubundi ukaza tukitabira gahunda yivuga butumwa mu buzima bwa buri munsi se ni nkaye mukuru muri mwanya ku buryo no bakenera yagira abasanga yes ni ukuvuga ngo udukeneye twe dukorera kimisagara ushobora kuza ku rusengero dukorera rwitwa Victor cyangwa se ukaba waduhamagara cyangwa se ukaba wajya ku mbuga nkoranyambaga zacu kuba twandikira tukitabira ubutumire bwawe tukaza gukora umurimo w'Imana. Media office kuva mutangiye kano kazi mumaze gushyira gukora ibikorwa bingana gute uyu munsi ari mvuga muti kuko ministeri yacu ibayobokonde. Mu myaka mike tumaze
mu myaka mike tumaze kugira ibikorwa bigera kuri bibiri hari indirimbo twakoze bita nabwo ijya yibeshya dukurikize bita ntibyari byoroshye mu buryo kuri mu bigaragara ni urubyiruko abasore n'inkumi usanga benshi baraciga abandi n'abashomeri ugasanga ubwo buryo bw'amafaranga bwo kugira ngo kuri indirimbo buragoranye ariko turashimira Imana ko tugenda twihuza bikagenda neza ubu ngubu turi gupanga uburyo dukora indirimbo izindi eshatu kuko turi gupanga album izabigizwe n'indirimbo umunani ubu tumaze kugira ebyiri eshatu zigiye gusohoka zaba eshanu habura izindi eshatu turapanga ko uyu mwaka uzarangira dufite album y'indirimbo Izo album zirasohoka ahubwo turi guhipanga uyu mwaka utaha kugira ngo iya mbere izabisohotse ni byari byoroshye na nabwo ijya yibeshya ushobora kujya kuri YouTube ukajya kuri Karumeli Ministry Official ukaba wakora subscribe ukanasharinga ku bandi bakazumva bikagenda neza ni iki cyabagoye mutangira umurimo wo cyane cyane nko gukora indirimbo iki kiri kubagora mu bintu byatugoye bya mbere ni uburyo buri finance biragoye ku rubyiruko muri kino gihe nakazi ufite ukiri umunyeshuri ukakora umurimo w'Imana na finance biragoye ariko uko iminsi igenda yegerana biragenda byoroha Imana iri kugenda ica inzira aho byari byaragoranye amafaranga aboneka utwari kubona abaterankunga bagiye batandukanye bashimye umurimo twahamagariwe bakagenda badutera inkunga izo ndirimbo zikaboneka umwe akaba yitanze indirimbo undi akitanga indi undi akitanga video ugasanga biri kugenda bimyana neza muri iyi minsi Perezida ubwo rero mufite rero ni iyihe mwaratangira ariko umusoro ni gahunda yanyiri imbere ni iyihe yes urakoze cyane mu mugoro bashize twari dukoze inama ya komite twiga ku byo tugomba gukora muri uyu mwaka n'ibyo tugomba kugeraho no kuvuga ngo nkuko yarabigarutseho tugiye gukora indirimbo ebyiri indirimbo eshatu muri iki gihembwe cya mbere kugera mu kwa kane zaba zasohotse ikindi turateganya kujya gusura mu kwa kane umucikacumu wacitse ku icumu rya jenoside tukagenda tumushyiriye bimwe mu byo kurya cyangwa se tukamufasha n'imirimo yo mu rugo n'ibintu turi guteganya kuba twakora kuva uyu munsi kugeza mu kwezi kwa kane ariko uyu mwaka uzajya kurangira twakoze igiterane turifuza no kugura piano yacu hamwe n'Imana izadushyigikira tubashe kuba twabigeraho muri uyu mwaka ariko se mugiye mu ruhare rwandi izindi za ministeri cyangwa se abandi baririmbyi uyu munsi buravuga ngo groupe yanyu cyangwa se iyi ministeri Karmeli muhagaze mute kundi ruhare rw'izindi ministeri yes murakoze cyane urebye twese ni bimwe ibintu dukora imiririmbire n'imwe ariko twe dufite itandukaniro hagati yacu nabo kuko itandukaniro ryacu nabo harahana Imana imara kugeza umuntu ugasanga wamuhamagara akaba yakubwira uti njyewe sinshobora kuza mugomba ko 200 cyangwa se 300 twebwe iki Imana duhamagara no gukora umurimo w'Imana iyo duhamagaye ukabona ko dukwiriye kuba twategerwa ariko tugeze tubikubwira icyo gihe nta kintu bidutwara ariko nitujya tukubwira ngo uduhereze amafaranga ngo bigende gutya na gutya kandi ahantu hose duhamagaye turaza tukavuga Imana nta kintu bitwaye mushitangaza makuru bitegeye iki gihe kiri imbere ya group yanyu Karmeli bayitegeho iki kintu gikomeye cyane kuko ni itsinda ryo rishingiye ku isengesho kuko ibintu byose by'Imana ukora bidashingiye ku isengesho ntago byaterambere byagira ikintu Karmeli rero irusha izindi navuga cyangwa cy'umwihariko kuri yo yubakiye ku isengesho kandi dufite abaririmbyi beza cyane indirimbo zacu ni nziza benshi barazikunda iyo twagiye kuziririmba n'iziri muri studio cyangwa izigiye gukorwa nazo ni nziza cyane kurushaho so ni itsinda mbona mu ahantu hanini cyane kuko Imana ihora itubwira ko iza tugira abantu bakomeye cyane mu gihugu ndetse n'ahandi hose so nizera ko nashidikanye ko Karmeli izaba itsinda rikomeye cyane muri byenjyana indirimbo ni gospel ariko ni injyana zose sebene slow ubujyana zose ariko zirimo gospel uvuga Imana. Dusoza rero n'ubutumwa mugeze ku bakunzi banyu cyane ko abenshi turabona muri cyarabajene. Yes. Ikintu twabwira abantu bakurikiranye radio inkora mutima ikintu twagira ngo tubasabe nkuko twagiye tubivuga tubigarukaho nkuko babibona turi urubyiruko cyane twakinginga ababyeyi abapapa cyangwa se abandi bantu bagiye batandukanye kudushyigikira nkuko radio inkora mutima dushyigikiye akaba dufasha mu bikorwa byacu bya buri munsi akadutera inkunga mu buryo bugiye butandukanye bwa finance
urumva bari cyasaba bakunzi banyu natubwire uburyo baje ba accessing cyase baje bagira ku bihangano byanyu koze cyane nubundi uburyo bworoshye abakurikira radio nkora mutima no kujya kuri YouTube bakora subscribe kuri Carmeli Ministry Official ndetse bakanasharinga ku nshuti zabo umurimo w'Imana ukomeza kwaguka ikindi kubifuza kuduhamagara mwivuga butumwa kugira ngo tubataramiye baduhamagara bishobotse kuri 07/8/4/7/8 ibintu bikagenda neza cyane murakoze cyane